Urashaka iki? Mwiriwe. Wiriwe. Kumbona se uri kwibombarika, uri kwimunyamunya? Komera nyine. Komera cyane. Uragenzwa n'iki? Nari ngiye kugura ubugoro nyine bwa mama, aribwo sinzi ukuntu ntambutse mba ndakurabutswe nyine, ndimo ndabona umeze nkaho si ukiri umusore. Ndacyari umusore. Njye se uri kumva na se uri kubona yuko nyiri umukobwa, ahubwo nyine mbabarira. Hagarara. Wakwambara neza se? Mpora nambaye neza, ahubwo nigumira aho. Se turazi? Ndakwibwira, njyana mu cyumba urebe ko utari buhite umenya, ndabikubwira. Witwa nde? Banyita Nyiragahitira. Nyiragahitira. Ese Nyiragahitira, kuri umukobwa mwiza? Ndi mwiza nyine, tugende mu cyumba nyine urahita ubibona, n'aha ngaha harimo bya binogo biba birimo mo imbere. Ibinogo bibiramo amaribori se? Hmm? Amaribori? Ni uko gusa njya mbibona na mama ari iyo avuye mu rukarabiro. Azakumira. Ugira ababyeyi se? Ngira mama na se wose we nari mvuye kugurira ubugoro. Uruve kugura ubugoro. None se ushaka kumujyane mu cyumba ujye gukora iki? Ujye kwifotoza, ujye kumanika nuza amashuka, ujye kugira neza? Ndagenda nyine nkuraho ibinuze ibirido nyine, biriya bintu basasa hasi, kuko sugira igodora. Ndayizi. Nyine ndahita mbikunkumura, mbikungute, mbitaraguritse, ninshaka mpite nubika umugongo. Nkunda kuryama njyewe nubitse umugongo, inda nkayishyira ku karubanda, niko mera. Urwaye inda se, ko mbona uri kwishimashima buri kanya? Nta kibazo ufite? Ni akanyamuneza nyine, ni ubwa mbere mbonye umusore njyewe. Harya ngo bari bagutumye ubugoro? Ibyo ngibyo tubyihorere se, ko nanabyihorera n'agaceri nari ngiye kuguramo ubugoro nkakakwihera. Wowe genda. Oya. Genda ubanze ugure ubugoro, sibyo? Ubujyanire mama wawe, noneho uzaze gusasa wabanje kugura ubwo bugoro, kutangiye gutitira. Oya, ntabyo kubanza kujyanira ubugoro mama. None se waretse ahubwo nkabanza nkagusasira? None se uransasira utari wanamenya n'izina ryanjye? Uyu ibyo zina se mbyitayeho? Se uri burimbwire nyine, kubera nkunda kugaramika umugongo, se uri burimbwire uri kundeba kunda? Ha. Ni ukuri mbabarira tugende. Ibi ngibi ndahita mbigukuriramo, numara kubyiyambura nyine ejo mu gitondo nzabyuka mbifure. Uzabeshye n'inyoni. Ubwo uragira ngo winjire mu cyumba cyanjye bamfunge? Yohoya, njye ndi mukuru, uraba ko ntazanye n'ubugaragambya? Se ubona ko natangiye kuzana n'ubuhebyankwano? Nyine niba uri mukuru, icyangombwa kigaragaza ko uri mukuru ni ikihe? Indangamuntu irihe yawe? Zana indangamuntu turebe. Irangamuntu ntayo, ariko natangiye kuzana imvi, ndangije nzana n'imikoyi mu maso, n'imisaya yanjye se ubona ko yatangiye guhombana? Ese ibyo ngibyo wabibwira RIB? RIB se iki, ko ifata abana bari munsi y'imyaka 18, ngewe nkaba ngiye kuzuza imyaka 30? Ahe. Niyo waba ugiye kuzuza imyaka 30, mama wawe ni hahandi yaza akambwira. Mama w'iki se ibyo ngibyo yabizana? Se waje iwanjye none utangiye kunkubitira iwanjye? Nawe ubwo nanagutimbura hasi ukiyeza. Niba ndi kukubwira ngo ureke ninjira ariya mu nzu yawe nkusasire, Nashashe. Wowe Nyiragahitira, nashashe. Wowe urirukana imboga zikwizaniye, ko ari uko nguko abantu mwigira inzanga. None niba zitarimo umunyu? Ntabwo bikunda rero, noneho ntabwo mvaho. Wowe umva nkubwire, yanga sibyo? Fata nimero yanjye, nugera mu rugo urampamagara tuvugane. Telefone. Yanjye se papa ariko yasinze, akaza akayitora, kubera nta musore ujya imvugishaho, akayifata akayijanjagura, ariko nyine. Ngaho ni iyawe, wowe ni iyawe. Waretse se nkajya kuyiguhera mu nzu? Yimere hano. Ariko uzi ko uko ubizi, ihene ijya kurisha ihera hehe? Ihera ku miyenzi. Ihera ku rugo, wa muginga we. Twebwe se iwacu se hari urugo rw'imiyenzi? Ubwo nyine ugomba kunjyana mu cyumba, kandi papa ari wanjye ejo bundi azagurisha ihene afite, barimo baramuhereza 20,000. Ni ukuri kw'Imana sinakuburira n'igihumbi nakuzanira. Nyine genda uzakizane ugarutse nyine. Kandi njyewe mfite n'ubushobozi bwo kuba nacucura iwacu buriya bukoresho bwose. Ndi kubona ugaragara nk'imbwebwe. Buriya bukoresho bwose bafite nabubacucura nkabuzana mu nzu yawe. Ubwo niba ngaragara nk'imbwebwe, ubwo nawe ubaye imbwebwe kazi. Oya, nta gahinda uba uri kuntera, ntabwo uri imbwebwe. Ngaho shyiramo nimero, ndaguhamagara. Nyine ningera mu rugo mpita mbwira mama, ariko nabonye umusore. Mukundane. Nyine unkunda ku buryo azangeza na hariya. Nzakuvana, ni ukuvuga ngo tugiye gukundana, nzakugeza muri saro ubutaha. Uhita ugeze ujyana mu cyumba, zanashyiremo nimero. Wajya gushyuha gusa. Bakanda gute? Kanda. Ndamubonye. Akira, ubutaha nzakugeza muri saro, nugaruka ngugeze muri korodore, nugaruka ngugeze mu cyumba usase. Kubita imfubyi, andikamo nimero zanjye. Kangahe? Genda nyine ubyandikamo mpaka imibare yanjye ni imibare 10. Nayibonye. Hmm? Nayibonye. Jya kugura ubwo buguru bujyane na nyoko. Uze guhamagara mama ari we, ntabwo umerekeza. Kandi aribwo bwa mbere duhuye. Ngihorere ngaho, reka. Witwa nde? Nitwa Batizo. Nyine nanjye nitwa Nyiragahitira. Ubwo ngubwo rero ngo nzamurira. Ese njye wayimanuye? Nzamurira gutya. Ariko se umukobwa akuze uko ushobora kumfata ku ngufu ndebye nabi? Ubwo rero nyine njyewe nkunda Se kwambara. Wagiye wambara neza. Yuwe, uzi ko iyi myenda ahubwo nabwo iyo nambaraga yancikiyeho kubera kubura umugabo, mpita nifatira Nyine iya funga data. ibipesu, niba udafunga ibipesu ntuzagaruke hano. Ibipesu se biriho kuba kino cyaracitse? Funga gutya, kinga mu ubundi warasaze. Zamura ni cyangwa uzagura amabutera y'ubu, uzaze wambaye neza, ntuzazane izo njaba hano. Toka. Urakoze nyine. Nyine Ubwira genda. Ubwire mama wawe Genda, burije. Ubwire mama wawe ko umukazana nyine mu minsi mike ari buba hatashye, nanjye ndahita agenda mbwire rwa papa ziriya nzoga runywa rwonyine, mubwire ko twabonye umugeni. Uzi ko uri kumbiza icyokere. Nta kibazo, ndagiye, ariko iyo ngofero ya ibi ngibi babyita ngo iki? Bazita rinete. Eh? Rinete. Riyate. Niba baraguzombye ibiti mu matwi, baragukurugutuye ubukurugu twabumaramo. Ni riyete. Ni rinete. Ndagenda mbwire mama ari wanjye ko nabonye umusore w'umukire cyane wambara amariyete. Sawa, ngaho utaha. Urakoze. Ntusuransuza kangahe? Ndagusezera. Reba ukuntu uri gususumira, wagira ngo urwaye muza. Ngaho utaha. Murakoze cyane ubwo ngubwo. Uragenda wambaye gutyo mu muhanda ki wowe nawe ufiye ntakugwa.